Nari kumwe n'uwo tubana n'abandi bashyitsi ba bane, twari batandatu. Mu rugo he Kamaro? Ntuye ahangaha ku muhanda ujya ku Mumena. Uwuhe murenge, mu kahe? Nimukiye vuba, ntabwo nabisobanukirwa neza, gusa nzi ko ari mu murenge wa Mumena. Hari n'abandi baturanyi bari bafite abashyitsi nabo, so ni abaturage batanze amakuru. Ubundi mwafashwe mukora iki? Muri mbega ibyo mwarimo ni dusesengura. Twanyuranyije n'amategeko yo kwirinda Covid, ni muri ubwo buryo twafashwe, twanywaga inzoga bitemewe n'amategeko. Turi mu mujyi wa Kigali, hari gahunda ya guma mu rugo. Abo bantu bose baje mu rugo aho ngaho gute kandi mubizi ko ari gahunda itemewe? Uko byari bimeze, bisa nkaho abenshi bari abaturanyi, kuko nkanjye abo abafatiye mu rugo ni abaturanyi banjye. Inzu ziregeranye. Uravuze Gusa cyangwa hari ikirori muri mwakoze? Oya, ntabwo cyari ikirori kubera ko nta miziki yavugaga, twari twicaye, ariko twari turengeje umubare w'abantu bagomba kuba bari muri iyo nzu. Ni ukuvuga ngo ikibazo cyabayeho ni uko nyine kwa kundi nyine nta muntu wemerewe gusura undi. Habayeho kuba badusuye, noneho tukaba twanywaga inzoga, ibintu nk'ibyo. Abari babasuye bari baturutse mu bihe bice nabo muri icyo gipangu? Abadusuye ni ndumva ni nko mu mazu atatu yegeranye n'inzu mbamo, ntabwo haturutse mu ikantarange, ni aba hafi. Oya, byonyine ubwabyo ni ikosa kuba twemereye abandi bantu ko badusura kandi bitemewe. Ntekereza ko ariryo kosa ryabaye, naho kunywa ko ntabwo twanywaga ku gipimo cyo hejuru, twanywaga ku gipimo cyo hasi cyane. Isomo mukuyemo ni irihe? Isomo ni irihe n'ubutumwa ni ubuhe? Isomo dukuyemo ni uko dukomeza gufatanya mu gushishikariza Abanyarwanda kugira ngo tuhashye icyorezo cya Covid, tuguma mu rugo, dukoresha za sanitizer, twirinda ingendo zitateganijwe. Hanyuma nkaba nanashimira na Polisi y'u Rwanda kuba ibasha gukurikirana abantu nk'abo ngabo bakora ibyaha bagereranyije n'amategeko sometime, kugira ngo dukomeze. Ibyo bikorwa mwari murimo, urabona ko ku bwawe nta kamaro, nta mpungenge biteye byo kuba byakwirakwiza icyorezo cya Covid-19? Ntabwo mvuga ko byaba bitaziteye kubera ko ubwabyo binyuranyije n'amategeko, ahubwo navuga ngo ni ugukomeza kubirwanya, ni ugukomeza kubirwanya kugira ngo ubutaha bitazongera. Tubwire muri make icyaguteye gukoranya abo bantu kandi ubizi ko bitemewe, binyuranyije n'amabwiriza. Ntabwo nabakoranyije, ahubwo nemeye abantu ko bansura, nicyo kibazo cyabaye, kandi nta muntu wemerewe gusura undi. Naho ubundi ntabwo ari ugukoranya, bari kuba barenze batandatu. Ni iki Bari kuba ari cyabiguteye benshi. se ko wemera ko baza kugusura kandi bitemewe? Ni abaturanyi. Sometime hari igihe njya gufatayo amakara, hari igihe njya kurahurayo, niyo mpamvu. Twari turi gusangira n'inshuti zanjye mu rugo, ubwo rero sinzi umuturage atanze amakuru ko turi gusangira, natwe baza kudufata. Mwanganaga gute mu rugo? 10. Gira ubutumwa uhera bagenzi bawe b'urubyiruko muri Kigali. Ubutumwa yahawe bagenzi banjye b'urubyiruko se ni ukwirinda kugwa mu mutego nk'uwo twaguyemo nyine, bakumva ko guma mu rugo ari guma mu rugo, nta gahunda zo kujya gusangira zihari, ko gahunda ihari ari iyo kuba uri wenyine, icyo ushaka ukagitumira iwawe, kugira ngo tureke ibibazo byarangira tugasubira mu buzima busanzwe. Nitwa Chief Superintendent of Police Afurika Sendahangarwa Paul, ndi umuvugizi wungirije wa polisi y'igihugu. Nk'uko mubibonye, nk'abantu mumaze kuvugana nabo, ni abantu bafashwe barimo kwica ingamba zashyizweho zo kurinda gukwirakwizwa icyorezo cya coronavirus. Mwumvise ko ingamba mu by'ukuri barazizi, ntabwo bazishe kubera ko batari bazizi, barazizi, bazi n'akamaro kazo, ariko kubera kwanga kuzubahiriza gusa, bahuye bahurira mu ngo ebyiri zitandukanye nk'uko babibwiriye hamwe. Ahantu aho mwabonye umukobwa, dufite amakuru ko umukobwa umwe yari afite anniversaire, nubwo babihisha banga kubivuga, mu by'ukuri barimo bizihiza anniversaire y'umukobwa umwe muri bo. Murabona ko ari urungano, batetse, bafashwe mu masaha 2 z'ijoro, mu by'ukuri bashaka gufeta iyo anniversaire cyangwa bari mu gikorwa cyo gufeta anniversaire y'umukobwa umwe muri bo, kandi ibyo bintu ntabwo byemewe. Amakuru yabagezeho gute? Amakuru yatugezeho kubera gufatanya n'abaturage. Abaturage baraduhamagaye barabitubwira, kuko akazi kacu ka gipolisi dukorana n'abaturage. Bose hamwe n'abantu 15. Aba bafashwe biraza kugenda gute ubwo ngubwo? Abafashwe hari ingamba hari uburyo bwashyizweho bwo guhana mu by'ukuri aba bantu. no gutuma bajya ku murongo. Icya mbere baraza kwipimisha coronavirus turebe ko bose ari bazima ku kiguzi cyabo. Icya kabiri hari amabwiriza y'umujyi wa Kigali, njyanama y'umujyi wa Kigali yo bazacibwa amande, hanyuma bagirwe inama, bigishwe bihagije ku buryo batazongera kujya muri aya makosa ya.